ariko noneho biratangaje kuba umuntu w'umugabo yavuga ati njyewe nagiye hanze ngenda mpunze ideni wenda ry'ibihumbi rya miliyoni zirindwi wumva ari ibintu bitangaje cyane rero ntabwo ari we gusa ntabwo ari we gusa buri muntu uwo ari we wese yakaba yabyigiraho cyane cyane abantu bakiri batoya kubera ko wenda we yamaze ubu ngubu umuntu watangiye asaba muri iriya myaka byanga byakunda buriya birangiye nyine n'ubundi azahora asaba kuko ubu niyo yanakira nibyo niyo yanakira akagira icyo ageraho azakigezwaho n'abakimuhaye naho kuvuga ngo arakoresha ubwonko bwe n'amaboko ye byararangiye igihe cyo gukoresha amaboko ye n'ubwonko bwe cyararangiye bivuze ngo Samusa azapfa asabiriza yakabaye ubungubu ageze muri cya gihe tuvuga ngo uyu mugabo igihe yahereye akora ageze igihe cyo kwicara akarya amafaranga yavunikiye ageze igihe cyo kwicara akarya ibyo yakoreye biratangaje cyane ibi bintu byo muri muntu za ibi bintu byo kuvuga ngo mbaye umustari ndamenyekanye ni ibintu bikunda kugaragara cyane cyane nko mu bantu b'abagabo nk'abantu b'abagabo ugasanga nta nubwo ari we gusa ni uko ari we watinyutse agasaba ariko ugiye nko mu bastari bakinnye amafilime mu gihe cyashize ukabareba njye njya nkunda guhura nabo pe njye nkunda guhura nabo ukamureba ukavuga uti se umuntu aje gukora casting baravuze bati tuzahemba ibihumbi icumi ukareba igihe umuntu yahereye akina ukibaza utakuse uyu muntu yakinaga batamuhemba ese yakinaga nta kintu abika yakinaga aba bagabo bakoreye amafaranga kuva kera kandi ibintu bikiriho amafaranga akiriho ubutaka bukiboneka ikibanza cya 300 kikiboneka buriya yakabaye afite byibura avuga ati mfite nk'imitungo ibarirwa muri miliyoni 150 mfite aho nagurisha nkishyura iryo deni abantu batanyumvise batanyose abantu bamufasha bamugirira neza pe gufasha ni byiza cyane ariko niba unafashije banza umenye ngo umuntu mfasha mukuyeho irihe somo kugira ngo ejo nanjye ntazamera gutya igihe nkiri muto kuko ntabwo ngewe ikintu ngewe natekerejeho cyane buriya niba usabye inguzanyo gukina filime cyangwa kuba umuririmbyi ni ibintu ugomba gukora muri wowe wumva ubinezerewe kandi ufite ubushobozi bwabyo ntabwo wajya gusaba inguzanyo yo kuvuga ngo ngiye gukora filime none se udakinnye hari uwazaza kukubaza ko utakinnye utaririmbye hari uwazaza kukubaza ko utaririmbye erega twese dufite imishinga ariko uwo mushinga urabanza ukitegereza ukareba ukavuga utakuse uyu mushinga umariye iki urafatika uriya mushinga ni umushinga uri mu muyaga ugomba gukora ari uko ufite ubushobozi ukavuga uti nta deni nzajyamo ubushobozi ndabufite ko ni imyidagaduro ni uburenganzira bwawe ntabwo ari akazi uvuga ngo ngewe ngo nzashora muri filime ngo igihe runaka ngo nunguke ibintu by'imyidagaduro ni ibintu bihemba bigutunguye ariko ntabwo ari ibintu ushyira mu mutwe wawe ngo uvuge ngo ibi bintu bizangirira umumaro cyane cyane ko ubu nafashwa n'abantu cyane cyane ko ubu nakundwa n'abantu cyane cyane ko ubu nagirirwa neza n'abantu urumva ibi bintu rero hari n'undi mugabo nigeze kubona nawe wakinnye ari papa Fabioro Damoro Salimani simbizi nawe nigeze kumubona kuri YouTube arimo kurira cyane avuga ati ubu wati umugore yaranyanze ati sinzi ibintu numvaga avuga nk'ibyo ntabwo nabyumvise neza ni kwa kundi ngira ngo wumve ikiganiro ntukirangize cyangwa ukagenda ugisimbutsa ngo wumve ko hari ibirimo ibifite umumaro ariko nawe naramwumvise noneho ukibaza utakuse ibi bintu biterwa n'iki kugira ngo umuntu ajye kuba umusitari najya kuba umusitari usange ashaje nabi ari umuntu w'umugabo yarabihereye kera aho ntibyaba biterwa n'uko mvuga ngo ngiye Jennifer ngiye kuba umusitari ariko ndakomeza mbe Jennifer abana banjye bazi ndakomeza mbe Jennifer umugabo wanjye azi ndakomeza mbe uwo ndiwe mu muryango wanjye cyangwa se ndaza kwiyambura Jennifer nyirizina nongere mfatwe nitwe irindi zina abantu banyita kuko nabonye ubwishi bw'abantu bankunze abantu bankunze abantu banyishimiye Jennifer atanga inama Jennifer akunda abantu Jennifer ibiki n'ibiki noneho iyo sura nkayambara nkayita nta Jennifer nyirizina nkumva yuko ndi umuntu w'agaciro
ariko umuntu agira umuntu umustari mwiza ni umustari umenya ngo niba ndi umustari ariko mu muryango wanje mu bavandimwe banje ndacyari wa wundi eh ibyo bintu rero usanga ari byo byica abastari cyane byo ni wavuze uti kugusaba cyangwa se gusaba gushaka gufasha kwa samusore byakwiye gutanga isomo ku bato no kumwigiraho isomo ese iryo somo bigira kuri samusore ni iri Isomo bagomba kumwigiraho niryo ndi kugusobanurira ntabwo uri kuryumva neza isomo bagomba kumwigiraho isomo bagomba kumwigiraho ni umugabo wakoze watangiye gukora ngewe ndamuzi ndabazi hari igikondo batangira gukina filime ndabyibuka nari umwana muto cyane ngira ngo ugipfundura amabere batangiye gukina filime batangiye gukina filime bakina filime yacagaho ku wa kabiri icyo gihe Kanyombya yazaga no mu rugo ahantu nabagakoza kwireba buri kwa kabiri yacaga kuri televiziyo yazaga kwireba badafite televiziyo ni abantu batangiye gukina ubushobozi bw'amafaranga bukiboneka ubuzima bukiboneka ibibanza bikigura make ibintu byose bikigura make ntabwo ntekereza ko kuva icyo gihe kugeza iyi saha niba umuntu ataratekereje icyo gihe ibintu bikiboneka yarabonye n'amahirwe yo gukora akaba umustari akamenywa n'abantu bose ntabwo uyu munsi wa none umbwira ko ubuzima uravuze uti basa musore mu gihe cyabo bakinaga filime ibintu byari bikigurika ikibanza kigurika amasamba agurika ibintu byose birimo amanararaza oya n'ubuzima bwari bworoshye ubona ko n'umukene ngira ngo icyo gihe amafaranga yari agifite agaciro atari nk'ubu ngubu ntabwo rero urabona ko biratangaje kuba umuntu yarakoze muri kiriya gihe cyashize agakorera amafaranga biragaragara niba ari byo koko wenda atarimo n'ibindi bintu kuko buriya abantu umuntu ntabwo wamumenya ushaka kuba turimo kuvuga gutya wenda nawe ubwe arimo kuduseka avuga ati ibyo bintu si byo cyangwa si iki ariko bibaye ari nabyo ntabwo ngewe ntekereza neza ko sinzi wenda niba ari ubujiji bwanjye sinzi niba ari ukutagira ubwenge cyangwa se wenda kuba umuntu aba atarize ariko ku bwanjye numva ngiye mu myidagaduro runaka kuvuga ngo ndashaka gukina filime ndashaka gukinisha filime ndashaka kuririmba numva ari ibintu nakora kuko mfitiye ubushobozi ariko ntabwo ari ibintu byatuma njya kwaka inguzanyo no kwanduranya n'abantu gutuma aho abakinnyi ngwino mukine bagakina umunsi wose ukababwira ngo nikopeshaga nzabishyura ibyo ni ibintu nawe ubwawe uba uri kwitera siterese nawe ubwawe uba uri kwijyana mu ntambara zidakwiye hari icyo bita kwijyana mu ntambara zidakwiye zidafashije sibyo ariko njye nakubwiye uriya ararutwa na wa wundi wafashe inguzanyo akaguramo inzu ikamunanira byibura uwo wavuga uti mu mutwe igihe runaka yabaye umuntu w'umugabo yashatse aho umuryango we ujya cyangwa nawe ubwe ahajya pasitari Rusayisire twakoranye ikiganiro arambwira ngo umuntu ujya muri banki aramere ngo ntatekereze kabisa sinawe ugiye kunga muryango samusore ntihatekereza yarahubwo njyewe ntabwo mbizi gutekereza aratekereza kuko buri muntu wese atekereza mu buryo bwe ariko kandi njyewe rwose ko mbitekereza ideni yafashe niba ari iryo gukina amafilimi aho ho yarahubutse cyane sibyo yarahubutse ko nta kuntu waba utarafashe ideni ngo rikwahageze ushaka inzu ushaka imitungo runaka isaha yaba ikurengera ngo ujye gufata ideni ryo gushyira mu muyaga gukina amafilime ni umuyaga ni ibintu bikora umuntu ubishaka ubifitiye ubushobozi niba utabifite ubushobozi ukinira abandi atuzame hamwe ye akinira abandi nose ubundi yamenyekanye atakinira abandi n'abantu bose mwakuranye bari gukina amafilime arenze wowe none se ubu yarabishoboye oya niba ibyo ni ugusimbuka aho utari bubashe kurenga aho umugabo aguye ngo turenze aho twatse ariko ni byiza njye nakubwiye ngo ibintu yakoze ni byiza igihe yakiniye filime igihe yavugiye uyu ndatekereza ibi yakoze nibyo bifite umumaro kuko hari urubyiruko rwinshi ruri bukuremo iryo somo ruri bukuremo ikintu gifatika ibi yakoze byo kuvuga ngo ndakennye nimumfashe naracecetse nagize gute niba ufite ubwenge niba ufite kwiga nawe uraza gukuramo ikindi kintu kuko nawe uri umusore none se reka ndikubaza ikintu kimwe kuba we yarasabye hari abantu bari kujya kure bakavuga bati kugusaba ntitwizeye baticwa nayo niba ari nini kuri iyi yayo igurisha yari akuramo n'amafaranga cyangwa se akaguza inshuti ze bapasaba babamenya bacita ngo yarayabonaga ngo bitiriwe ngombwa akasaba
Oya buri muntu wese buriya none se icyo kintu ngira ngo nicyo nashatse kugusobanuriraho. Iyo ugiye kwinjira kuvuga ngo ngiye kuba umustari runaka. Waba uri umuhanzi, waba uri umukinnyi wa filime, waba ukora imyidagaduro runaka, ufite ukuntu wizera abantu bitewe n'ubwinshi bwabo n'uburyo bakuganiriza, na ukumva ko abo bantu muri kumwe nibo. Noneho rimwe na rimwe bagasiga imiryango yabo ibavuma, bagasiga imiryango yabo bwa bumuntu bwari bubarimo bagahindura, bakaba abandi bantu kubera yuko bafite abandi bantu bahuye nabo n'ubwinshi bwabo. Ariko iyo ugeze mu kibazo runaka, niho hahandi nyine ubona yuko umuryango wawe ariwo wakabaye uri imbere yawe, wakabaye ufite agaciro. Ibyo bintu rero ni ibintu bikunda kuba mu bastari nyarwanda, cyane abagabo. Abagabo nuko aba urebye abagabo b'abastari hano hanze bakinnye amafilime, iyi saha bagakinana n'abana b'abakobwa, ariko ugasanga abana b'abakobwa bateye imbere ku rwego ruri hejuru, ariko ugasanga nk'umuntu wakinnye muri filime nziza kandi ikomeye yakunzwe hano mu gihugu, ariko ugasanga aracyarimo kujya gukora casting ahantu, aracyari kujya gukorera ibihumbi birindwi, ibihumbi bitandatu, icumi, ajya gushaka aho bari gukinisha amafilime. Yakabaye ari umuntu w'intangarugero abantu bose bavuga bati uyu muntu yakinnye filime igihe iki n'iki, yakinnye, ni umuntu ukomeye, niwe muntu wakabaye ushishikariza abandi kumva babijyamo. N'abagore, hari abagore bakubiswe kandi bazikinnye, ariko bo ntabwo ari cyane. Nyina wa Mbogo ngaho mbwira undi utari nyina wa Mbogo. Niwo byivugiye, njyewe ntabwo nabikuvugira, ariko njyewe mu bagabo buriya ndaza nagutondorera bose nkabashyira ku murongo. Si ngombwa ko tubavuga, ariko nabo barahari kandi bafite ikibazo kirenze cya Samusuri, sibyo? Kandi bakinanye nawe, bakoze igihe cyiza gikenewe, amafaranga aboneka, ariko iyi saha utanabwira uti mpa n'ibihumbi icumi ngo babiguhe, utanabwira uti urugero rwiza rwatuma umuntu akunda sinema ni uruhe, wakuyemo iki, wavanyemo iki? Urumva rero ni ikibazo gikomeye cyane. Bivuze ko kuriya gusaba kwa Samusuri gushobora kwangisha urubyiruko sinema? Umuntu ntabwo byamwangisha, ahubwo byamuha. Erega umuntu atagiye no muri sinema yajya no mu bindi. Umuntu ashobora kuvuga ati mbese ko nakuze mfuna Samusuri ari mukuru wanjye, aho mbona ari gusaba kandi nzi ko yakize, nanjye nzajyamo ngakira. None se aho kugira ngo wigire ku mukire ntiwakwigira ku mukene? Ubuse umukene wamwigiraho iki koko? Ego koko mana yanjye, umukene wari uzi ko ari umukire wamwigiraho ibintu byinshi cyane. Umuntu wari uzi ko ari umukire yari intangarugero, byanga byakunda uvuga uti uyu muntu muhamagaye nanjye hari icyo yamfasha nk'umuntu nabonye mu myaka 20 ishize, yaguha kumva yuko wavuga uti nanjye ibi bintu ejo ntazabijya, mugasanga ndasabye cyangwa se nkoze ikintu runaka. Ntabwo ingero zo zirahari, ntabwo abamufashe bamufashe, kuko buriya umuntu iyo asabye aba ababaye, utitaye ku isura, utitaye kuko ameze, ariko nubwo umuntu yamufasha bamufashe, ariko niyo banamufasha nawe ubwe yicare yigaye, kandi n'abandi bamukureho isomo rikomeye. Kubera iki ibintu byose yabikoze ajya kuguza n'amafaranga, hari ukugira ko ari filime atera imbere, ntiyari azi ko bizagenda nabi, kandi kuba yarahunze ntawe udahunga gufunga. Ese ubwo yakwigaya gute? Ujya kwigaya ko ubwo se nta kwigaya wumva aho ngaho? Iyo umuntu atazi kwigaya rero nta nubwo amenya no kwikosora. Ibyo ni wowe ubyivugiye, ariko we muri we azi igihe yakoreye, azi igihe yaboneye amafaranga, azi igihe yagombaga kubera umuntu ufite ibitekerezo kandi akabikoresha mu gihe cyabyo. Rero ntabwo agahinda afite ntawe agafatanyije nawe. Buriya ari muri ba bantu nyine bicuza nk'abandi bose. Hari abafite impungenge harimo na Rwema, bavuga bati amafaranga yacu azayarya, nta nubwo azakemura ibyo yagomba gukemura. Nibyo none se atayarya y'abandi yo ntiyayariye? Nose iyo yariye ntabwo ari amafaranga, si ay'abantu se? Si ay'abantu? Ntabyo nzi njyewe. Nyine nimumufashe rwose, muramureka apfe. Nimumufashe ariko namwe mwigireho isomo, kuko wowe uracyari mutoya, n'abandi nkawe, we ntabwo namugira inama, kuko
wamugira inama ute se ko igihe yakabaye yicaye ari kurya ibyo yavunikiye kare kose ari igihe ari iki ni iki gihe none iki gihe rero arimo arasaba uzakana umushimira kamwese ejo nabona ka video yagiye gusenga rwose mu gashyamba ari gushima imana no kuyisaba avuga ati mana mfasha ibintu bicemo erega umuntu wese yahuye n'ibibazo arasenga umuntu wese afite ibibazo arasenga nose bakubwiye yuko umuntu uzabona ari umukire afite amafaranga afite ubushobozi agasenga uwo muntu azaba ari intwari ariko nyine nicyo gihe cyo gusenga yose ko atari gukena filime akora iki areke gusenga yakongera ntuza impukuna tera impu abantu tukamufasha gute se kandi murimo kumufasha habikiyongera bikikuba oya gusenga hagomba gusenga kuko Imana ni igomba kumuvana muri ibyo bibazo ariko Imana igomba kuba ifatanyije n'abantu kuko ntabwo izabikura mu ijuru ngo bimanuke ni abantu bazabitanga bakamufasha ariko mumukureho n'inyigisho bana bakiri batoya rwose ujye ujya gukora mu gihe cyawe ni cyiza kugikoresha uko kiri ukanezerwa ariko ibuka yuko n'ikindi gihe kizaza nacyo ari icyawe ntabwo uzaba waragitanzemo umugabane ahantu runaka ngo uvuge ngo icyo gihe si icyanjye nacyo kizaba ari icyawe niba uri mutoya no mu masaziro yawe azaba ari wowe umutima wawe azaba ari wowe ntibazaba baraguhinduye none se ntabwo wikunda ntabwo wikunda ku buryo ugomba kurya ukizigamira n'iby'ejo ntabwo wikunda ku buryo ugomba kumva yuko ejo uzagomba kubuza buriho neza ubuzima bw'i Kigali burahenze buhenze bitese buhenze iki gihe nabwo buhenze igihe bari abagabo bakoreye n'abandi nkawe buhenze muri iki gihe ariko ntabwo buhenze icyo gihe kandi iyo erega ibintu byose aho bihindukiriye ujyayo kandi bikagenda neza none wari wumva igihe twahereye ikiro cy'isukari kigura 300 kikazamuka kikajya ku 1000 wari wumva hari umuntu wapfuye yishwe n'inzara none se ibihe uko bije ubifata uko ariko turi kuvuga kuri Samusure uzi ko na Thierry cyangwa se Titi Brown nawe bari kumushakira ubufasha ndetse na Titi tumutira kari urutega koko uriya wagomba gufashwa kuki se afashwa Samusure ntafashwa aho nawe uri kubogama Samusure yari yagiye gereza kurikiranwa ngo baramureze bamureze si ibyo atariye yarabiriye none se niba yarabiriye yazigamiye ejo hazaza erega kurya ntabwo ari bibi no kwishima si bibi si byo kuko ntabwo ubu buzima turimo hano ku isi urumva ntabwo uzarya ngo uhage ubone kwizigama cyangwa ubone kugira icyo ubika muri wowe kuko nutanakibikira ni wowe uzaba urimo kwiyemukira nta wundi muntu uzaba uhemukira ibyo bintu nibyo nakubajije ngo aho ntibyaba bisa nka bya bindi ushobora kwinjira mu fata urugero nk'abo badamu baza kuri social media ugasanga umuntu aje kuri social media aje ari umugore mwiza arabana n'umugabo ariko kubera ubwinshi bw'abantu uragenda ahantu bakakubaza Jennifer utanga ibitekerezo byiza ugira gute abantu bakagusahindira abandi bakaza bikagukura muri wa murongo wo kwitwa uwo uri we ahubwo ugatangira kugendera muri wa murongo wo kumva ko abantu bagukunze warangiza ugata n'urwo wari wambaye bikaza kurangira wumva ko ibintu bizahora gutyo ibyo bintu bibaho cyane yuko usanga nk'umugabo ashobora kuvanga akazerera akagenda akajya muri izo ndaya akazenguruka akazenguruka kandi nyamara muri babandi azengurukamo umunsi yakoze accident ikibahuje n'uko ari muzima umunsi yakoze accident azasubira ku ivuko mu cyaro cyangwa se ahantu hari imboga bwiza cyane aho hantu rero hiteho uhakunde kuba umusitari mwiza ni ukumenya ngo uwo ndi we ndacyariwe sibyo kugira ngo ejo nibinahinduka ejo hatazagira umuntu wo mu muryango wawe uvuga ngo okay buruzi buriya hari n'abantu bo mu miryango ye cyangwa se yabanye nabo cyangwa se yagize gute bishimira kiriya kintu kubera ko baba bavuga bati se burya nabo byashoboka ko byahinduka ariko iyo uri mubi abantu barabivuga n'iyo uri mwiza abantu barabivuga sibyo ntabwo rero wavuga ngo njyewe ntabwo mbayeho gushimisha abantu gerageza sibyo gerageza ntabwo ubayeho gushimisha abantu ariko wowe gerageza
nubwo utashimisha bose buri wese azabyumva uko abyumva ariko niba uvuze ngo ndi umustari nicyo kintu kiri kwica abantu ugasanga noneho umuntu ni umustari arakeneye aryumyeho agize ibibazo aryumyeho kubera iki arinza napfa kubera yuko avuga ati nimvuga abantu bose baragwa mukana ese baravuga ko ndi umuntu kandi nari umuntu wihagararaho kandi nari umuntu abantu bose bavuga ngo ndatanga urugero ku kintu runaka oya nukuri abagabo b'abastari none wakazunguka bosi amafaranga yacu tuyahende Tiriti Brown cyangwa tuyahe Oya nge na yahuri ufunguwe uri ufunguwe ibyamubayeho ni nkuko byaba ku bandi bose sibyo kandi nuri ya nawe ntabwo twamutererana none se si umunyarwanda si umuntu wacu none se niba yarabuze ubwenge mu gihe cye yagombaga gukoresha ubwenge bwe kugira ngo isaha abari kuramirwa n'ibyo yakoreye cyangwa yavunikiye mu mutwe we ntabwo wamunenga kuko nabo turabakeneye ibyiza buriya turabikeneye kuko ibyiza turabikeneye n'ibibi turabikeneye kuko buriya utanyuze mu nzira mbi ntabwo ushobora kuzamenya inziza kwibaho yego sibyo uriya nawe arakenewe kuko hari nk'abana azafasha hari n'abana azafasha benshi cyane bashobora kuzirinda mu gihe runaka nubwo batazaza ngo batubwire bati nanjye nari imeze gutya ariko nahise mfatira aha ngendera kuri iki gitekerezo cy'umuntu numvise ataka gutya na gutya ariko buriya afashije abantu benshi cyane kumenya gusaba abafashije kumenya kwiyitaho niba nose we nturi umusore ukiri mutoya none se wareba umuntu asaba kuriya nose uri kumwigiraho yuko ejo uzasaba cyangwa uri kumwigiraho ko ejo ugomba kwizigama ashobora kuvuga ati nzayarya nsabe kuko ndi kubona abanyarwanda batanga nanjye nzayarya bari gutanga ariko nimujye mubwizo n'abantu kuri umuntu niyagiye gereza urumva ariko umwaka urashira uwa kabiri ugashira uwa gatatu ugashira ukarutwa n'umuntu wagiye gereza wagiye gereza yagarukaga gusanga uko wari umeze ugasanga umwenda wari wambaye niko wari umeze erega ntabwo reka nkubwire iyi si turiho ubuzima buratugoye ariko uyu munsi niba wabyutse ukabona waramutse ufite n'uburenganzira bwo gusoroma hariya dodo ukarya ukizigama ayo ufite uzigamira umunsi w'ejo utazi kuko uyu munsi waramutse uyu munsi urawuzi yuko waramutse waramutse utarwaye waramutse nta gikuba cyacitse ushobora kwiyima bitewe n'uko umeze ukavuga uti ese ni ngombwa ko ndya nkarangiza ejo ntazi uko hazaba hameze ntabwo tubujije umuntu ufite uburenganzira umuntu ufite ibye nabikoresha uko abyumva ariko amenye ngo aharuhije cyane naho utareba gusa arabyibushye ntuse kubyibuha hari ikibazo se ubu ngubwe ngo ufashe ntabwo wamfasha wowe se njye wenyine usa uko se gusa gutya se wagira ngo se nk'ibibazo mfite ntirwana ngo batinye ukaba wateka tumuhe noneho ahangaha rwose asa n'ubabaje akirekura koko yewe rero nanjye ni mu mpe ndababaye none ubwirwa n'icyo umuntu ubabaye n'utababaye se umuntu ubabaye agaragara nk'ibibazo nke reka reka barakubeshye hari n'abazi kwihagararaho rero bakamenya kurya se hari n'abantu bazi kwihagararaho akamenya kwisiga akamenya kwambara neza kandi ashonje nabyo abantu bavuga bati se samusore utabona amafaranga gute nakoze ikiganiro ariko kunywa icyayi none se apfe nose ko bavuga biriya bibazo bisobanuye ko atarya bati yakwiye kubura ibiryo kuko tukabibona ko ariko siko musetsa cyane wari wakodesha buriya ndakodesheje urakodesheje wari wakodesha ahantu wishyura nk'ibihumbi ijana hanyuma nyir'inzu waba utaramwishyura wagura nk'inyama z'ibihumbi bitanu mukarara mutongana ubundi njye nkunda kurya akanyama icyayi none se reka nkubaze urumva ibihumbi bitanu n'ibihumbi ijana urimo umuntu ibyo bintu biraza guhura gute wareka kurya ngo nuko nyir'inzu murimo ayo mafaranga ntibikaba nubwo se wabireka none se biriya rero nabigereranya nk'ibyo ngibyo ntabwo aranywa icyayi none se bazi ko abayeho gute ararya aranywa ikibazo afite ntawe gihuriye n'ibijya mu gifu ibijya mu gifu ni ibintu byoroheje igifu erega cyakira ibintu bikeye urya ubugibuha ukavuga ko ufite ibibazo nk'iyo nari nzi ko umuntu afite ibibazo urumva uba warananutse isura yarakushutse nyine usa nkabyo pe ntabwo byakunda
ushobora kubona ibyo urya ukabona ibyunywa cyane cyane ko buriya rega nta ni deni rya banki arimo arimo ideni rya Rambere nyine ahasi ubundi deni banki yamuha ideni ryo kuza gushyira mu muyaga ngo agiye gukina filime ni iyi akafite nk'akantu zafite se akakane ingwate se bari muhasi none se iyo ngwate singiye ngo niyo yagurisha kwishyura abo izo miliyoni zirindwi niba yifite yego kazi karibyo niba banki yari kumusaba ingwate kandi iyo ngwate akaba yifite ndumva niyo yanagurisha n'ubundi akishyura n'abo bantu ntabwo ubyumva ndabyumva bivuze ko yaba afite ingwate aba yagurisha atari kudusaba yaba afite ingwate nibyo nakubwiye ngo yakinnye yakoze mu gihe cyiza kitameze nk'ikingiki ariko byose ngo byicuritse muri covid ariko se muri covid hari umuntu utarahuye n'ibibazo rero ngo byarakabije dekada byarakabije nyine kubera ko umubare we ntabwo ntazanongera ahubwo atazagera n'undi muntu ubikora niwumva ushaka gukoresha filime uzaba ufite ku ikofi ryawe niwumva ushaka kuba umuhanzi uzaba ufite ku ikofi yawe ntuzajye kwanduranya n'abantu ngo ndashaka kuririmba ngo ndashaka ngo gukina filime ngo mungurize iyo ni imyidagaduro ijyamo umuntu uwo ari we wese abishatse umupira wakiniwe kuri stade ubishatse wajya ubishatse warorera yego ntabwo rero uza kubwira umuntu ngo nguriza itike njye kureba umupira kuri stade niba utayafite ryamo cyangwa nguriza bintu njye kureba match ya APR na Rayon tekereza imagine nawe uri kumva ibyo bintu ariko nguriza njye kureba umupira niba utayafite se wabyihorera kugira ngo ejo uzanduranye wabuze bibiri byo ubwo ikigaragara cyo wabuze n'ayo kurya ariko urimo urasaba yo kujya kureba umupira erega hari ibihe twebwe ibihe turimo hari ibihubamo ntibikwemerere kuba uwo ushaka kuba we ukaba uwo uri we ako kanya twese dukenera ibyiza ariko ntabwo tubibona uko tubishaka kubera yuko ibihe turimo ntabwo bitwemerera gutera intambwe tudafite ntabwo uzafata ngo usimbuke ahantu udashoboye gusimbuka sibyo simbuka aho ushoboye gusimbuka njyewe nta mugabo utarya ideni nta mugabo utabamo ideni nta n'umuntu utabamo ideni ariko si iryo deni ni iry'iki ni iry'iki ubu uzahera ku itariki ya mbere ujya mu mujyi ni mu nkopo umwenda ugende ugere mu madeni nk'ibihumbi magana abiri hanyuma uze ubwire abantu ngo ndimo ibihumbi magana abiri nafashe imyenda ahantu runaka iyo wambara uwo ufite se iyo wambara umwenda ufite niba umuntu afashe ideni baza umenye ngo iryo deni afashe ni iry'iki mbese ngende samusura mugiriye inama njyewe inama ntayo namugira ahubwo buriya kugira ngo umugire inama nayigira umwana we kuko we yarenze we yigira umwana we umwana we inama namugira ibi bintu bibaye kuri se bizamubera isomo bizamubera isomo urumva buriya ahubwo yashize kera nuko yabaye umusitari akavuga ati ntakomeza ntaza kwiyambura icyubahiro abantu bari banze gutya na gutya gutya na gutya ahubwo yabaye intwari kuvuga yabaye intwari kuvuga cyane ni byiza cyane biriya aho kugira ngo upfe abantu bagushyingure bagire bate wavuga ariko ntabwo njyewe namushima ni ukuri pe ntabwo namushima mujye mwihagararaho mwihagarareho mu gihe gikwiye mukoreshe ubwenge bwanyu mu gihe gikwiye hanyuma mu gihe kibabaje bwa bwenge buzakurengere buzakurengere wowe ubwawe uko wumva uvuga uti njyewe sinsohoka ntateye ipasi sinsohoka ntiboroshe sinsohoka ntoze wumve yuko nariye uyu munsi n'ejo ngomba kuzarya urumva kandi abo bantu bose muba mubana nabo ibyo muba muri kwivugisha ngo nagende ajye gusaba abo bakenana amafilime abo ni abantu babana nyine babana muri ubwo buzima bwa gisitari sibyo ariko nyine ibibazo afite iyi saha yakaba yabikemurirwa na ba bandi yari afite bwa buzima atarinjira mu buzima bwa gisitari jenny ejo bundi hari ubukwe bwasakuje abantu bazi ngo ni ubukwe bugiye kuba bwakaniba na sore mwabibonye ibyo bintu ntabwo nabibonye ibyo bintu ntabwo wabibonyeho ntangize ngo ubaze akantu gatoya bagiye kubona ni filime ntangiye kwishima ndi kubona ukuntu abafana aganira no kubafana noneho muri kubana bakadusanga ni filime mu kiganiro nagiranye na Rutayisire twavuze ku bintu bya divorce nanjye ngeze kubikubazaho we yambwiye ko
ngakantu kari gutuma divorce aziyongera muri ibi bihe ngo harimo kutamenya kumenya ubushaka tuvuga urugero uvuye Musanze uje Kigali usora n'umukobwa uvuye Nyagatare ntuzi wabo ngo nihe ntuzi akunda iki ngo muhise mushakana icyo kintu umuntu bya cyane biri kwiyongera divorce muremeranya aho ngaho Nje turemeranwa kuko hari gihe ushaka umukobwa hari gihe ushaka umukobwa cyangwa umusore ukamukunda ariko kubera kugendera mu kigare bagenzi bawe bakakubwira bati ni mwiza upfa kuba wabivuze ukavuga uti njye uyu muntu ndabona ari mwiza abandi bati ni mwiza mushake nda mugahurira muri icyo kigare mugahurira muri icyo kigare mukabana Divorce season ntabwo wapfa kubimenya kuko buri rugo rwose burya rugira ibyarwo uko nge ndwubatse sikuri ya rwubatse yego rero ntabwo gupfa kwinjira mu bintu by'ingo ni ibintu birebire cyane utapfa kumenya ariko aho kugira ngo abantu bicane cyangwa umwe abure ubuzima nge ndumva zabaho aho zirakwiye kuri divorce cyane rwose none se urumva wakomeza kwihambira ku muntu amwihambira ndangwa siko zuba kose kuburyo ukomeza ukamwihambira hose nose kumwihambira ubundi buriya rero divorce ahantu zituruka cyane buriya cyangwa se oya izimpfu za buri kanya za buri munota ahantu zituruka zituruka ku bantu batuye abantu baba bafite imitungo umwe akavuga ati singenda n'undi akavuga ati singenda bikaruhira umwe ashobora kwicunda ariko iyo badatuye bakodesha ntabwo ayo mananiza nizo nduru ntabwo zibaho ntabwo zibaho cyane kuko umwe afata umwanzuro akavuga ati ndagiye nta mpano ufite ku ruhande yindi impano y'iki uretse guha nk'ubutumwa amabwiriza abagore ukagira inama abantu urabona nkangenzi gukina ku ngufu Nura nkubise igipfunsi ntiwakuramo. Reka da. Iyo uwo nkubise igipfunsi ahita yikubita nkara hirya. Tujye kurwana nanjye niyo mpano mfite. Eh niyo ufite se? Uramenye itangiza kuko soya yagenze abandi bahantu. Njyewe? Nyine tujye kurwana nsuvuze se kubizi. Ok nyuma ya kamera turarwana. Oya kandi nose turaba twereka. Tugane kuri kamera se? Nose turaba twereka icyo abantu. Ibaze nkubite. Uvuze impano yawe. Nanjye nkubwira ko ari yo mpano yanjye oya impano yo ntabwo umuntu yayibura ariko nyine nibyo nakubwiraga ntabwo ubushobozi buba bwakaboneka sibyo ntabwo ubushobozi buba bwakaboneka kugira ngo umuntu kereka niba nanjye uri bungire inama yo kujya kuguza kugira ngo nkwereke impano yanjye ntawuguze bitazagenda kuriya mwe buriya wakwemera ugatangira kuri duke twawe ugashinga agataro cyangwa se ugacuruza ugenda byiyongeraho kugira ngo ujye kuguza kuko ngo banki rambe inyungu yayo yonyine irakwisariza so tumeze nk'abagana ku musozi jeni ni irihe jambo ry'umunsi wateguriye abantu muri rusange kavuga uti iki kintu reka nkibabwire kababere impamba y'umunsi kabaragire impamba y'umunsi rero iby'ejo impamba y'umunsi icyo nashaka kubwira abantu ejo haruhije kurusha uyu munsi kuko ejo utazi igiteganyijwe kandi buriya wenda nko ku rubyiruko cyane cyane buriya isaha uko umunsi ushirana isaha ishirana uko isaha ishira niko umunsi ugenda uko bigenda ukwezi ukabona kurarangiye umwaka ukabona urarangiye nta kintu ugeraho uvuga ngo ejo nzabikora niho ugera ku rwego rwo gusaza wumva yuko ibyo wagombaga gukora byananiranye kuko ntabwo ibintu byose kugira ngo bikore cyangwa se ugire icyo ugeraho ntabwo bisaba ubushobozi bisaba mu mutwe kuko umuntu ashobora no kuguha miliyoni 10 udafite mu mutwe zikakubana impfabuzi ariko umuntu ashaka kuguha 200,000 ufite mu mutwe ukabibyazamo umusaruro kandi ikintu cyose mu rwego urimo wakabaye ugikoresha uko kiri utabanje ni nabwo utera imbere cyane ni nabwo ugira icyo ugeraho kuko urimo ukoresha bya bintu bike bike ariko udakoresheje bwa bubasha bwo kuvuga ngo ngiye kuguza undi muntu ngiye kwaka ubundi bubasha hanze yishyura kuko ibyo bintu iyo bikuvangavanze mu mutwe bikaba byinshi ni ukuvuga ngo ushobora
gutangirana no kwa mbere wishyura rya den ukazarinda urangira umwaka wongera wishyura rya de ukishyura rya den ariko kugira ngo akabando k'imitsi gacire gakino ariko iyo ukoresheje makeya yawe ugenda ucumbagira buhoro buhoro ukagera kuri cya kindi ushaka utiriwe wanduranya kuko ushobora umwaka ushaka kurangira ukiri kwishyura bya bindi wariye hahashize Urumva kandi buri baravuga ngo ngo gakye gakye inyoni yubakira cyari cyane urumva nkuriya nkubu uriya aho kugira ngo atubwire ati ngiyewe ndashaka amafaranga yo kwishyura yakaba yatubwira ati byo nagiye nkora byose byaranze ni mu migishoro ahubwo noneho ntangire nkora ikiniki ariko nacyo gifatika kuko buriya hari imishinga ariko ikaba hari imishinga yo mu muyaga atari imishinga ifatika urumva nka buriya yaza kuba afite ama ahantu yagiye yiziga mutuntu tw'ubutaka kuko buri butaka nabwo bubora kuko nubwo uragenda ukagura ubutaka ukabwubakamo kandi ukabwubakamo na nyirabwo yarabusize sibyo ariko nawe ukabwubakamo utari nyirabwo nawe uzabusiga bwubakwemo n'undi gutyo iyo wenda ataza no kubika muri banki ariko akavuga ati impande n'impande mafite ubutaka nshobora kugurisha akavamo imitungo ntabwo isaha bari kwanduranya n'abantu usanzwe unanira ariko uyu munsi nshaka kugira ngo ubwire nimero abantu bo kurugendo tuva bagukurikiye abantu bajya bazinsa kuba batwumva dushyiraho nimero ze ko tumukunda bimeze bite nimero zanjye ni 0788 55 yego 84418 murakoze cyane so reka nshobora kudukicanga rero ku rugendo TV n'ikiganiro kiza twakoranye na Jennifer mu ntangiriro zacyo muraza kutwihanganira amajwi dakeka atarameze neza cyane rutu twivangamo twutuvura ariko nzamuhagarara buno vuba kugira tunye tuganire neza ibintu bigende neza cyane njye nkuko mubizi nitwa P Onika Suez Nixi Hambaga Katoro Katabugari Insorosa Shimwe Pfundi Mashara Project Pizi Sombrero Yoboyo yo Dano njye nifakoze cyane Imana iguhe umugisha kandi gwe gukomeza kugera bya furusi ibifaranga inzobe yawe ikomeze isige ibirungo ikomeze isi neza cyane yee nakoze cyane nsubize n'abari mu rugo ndabasoza